mbere na mbere reka nshimi imana ko yatugiriye neza katuneshereza umunsi wa none kuvuze ufite ni football yabamo tamo amanuza ama temps faible na temps fort twagize temps faible muri derby twinje muri match dutinze gatoya ariko mu minota hafi 10 twari tumaze kugera muri match cyane cyane le passes n'ama combinaisons zari nziza cyane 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 urebye nk'ibitego twatsinze ni ibitego kimwe kituruka sur le côté ma combinaison aturutse sur les ailes hanyuma wareba igitego cya kabiri ni combinaison zikorwa juste à l'axe mu kibuga hagati Juma Fabrice Rashid Aruna kugeza igihe bagera kuri Chabarara urumva ko ni intuza zihari ariko effectivement nko wabivuze harimo ama temps faible zabayo zabaye juste au début et vers la fin et c'est normal buriya igihe gera kuyo watsinze igihe adversaire nawe ashakisha juste akoresha imbaraga nyinshi kugira ngo ashake kugira intuza icyo gihe rero utamenye kwica match mu gutsinda igitego cya gatatu cyangwa cya kane n'icya kane ubwo icyo gihe umuha amahirwe yo kuguma mu kibuga muri match mbese nibaza ko ni ibintu tugomba kugenda dutegura ni match ya mbere ya saison ntago ari ibintu byoroshye sur le plan énergétique cyane cyane match twakinnye la semaine passée ça dit mu cyumweru gishize yari match yitwa imbaraga nyinshi mu cyumweru twa imbaraga nyinshi ko twakinnye même de prolongation bisaba ko tukora ma récupération cyangwa le temps de récupération kuwa mbere kandi match yahitaga kinwa mu kwa gatanu duha le temps de récupération ari ntoya cyane birumvikana rero ariko tugomba gukomeza kwitegura kuko izi situations zizabamo kenshi tukina Confederation Cup championnat Coupe de la Paix izo rero izi espaces zigiye gitoya bizaba nyinshi cyane yego turaguma kuri ekipe kuri yindi isanzwe tugenda tugintegra abandi buhoro buhoro de fois igihe biba ngombwa ko abandi bintegra buhoro buhoro areba abashaka kwihuta mu bushize navuze ko Juma urebye football ye ishobora kumpermeta kwiadapta facilement ariko hari abandi bishobora kugora kwiadapta rero si nawe wenyine hari n'abandi bashyashya baje bazagenda biyintegra ufiramezi tugenda dukora si ntago bizaba byoroshye kugira ngo biyintegre mu bandi hari abantu bamumenyereye hari abandi bataramenyera kuko nabo twari dufite n'ibeza rero niyo mpamvu ngenda ngerageza kwintegra bakeya abandi nkabazana juste muri deuxième partie kimwe na Jacques Kisine n'abanyamahanga gusa n'abanyamarwanda ngenda bintegra buhoro burebye nka Kayezu ni umukinnyi mwiza ariko no musisi we nakoresheje Nyarugabo urumva ko ufiramezi w'ingenda agerageza kwintegra bose ku buryo effectif yose nagereza kuzamura yo confidence cyangwa icyo cyizere mu buryo bwo gukina rero ni process tufite championnat ni ndende hariho abuzabona uno munsi yarabutazabona ejo bazagenda biyenterega mu ntuza kandi ikindi kikurikiraho ni question yo kubalansa abantuza abanyamahanga tufite abarenze 8 kandi tugomba gukinisha 5 urumva ariho bamwe bagomba kuba muri stade ejo urumva ko icyo gihe abahari barakina hari abashaka gusimbura cyane cyane iyo tugenda tubona ko hari aho turi faible babandi baragenda biadapta ku buryo bashaka kuza baturanforsa buhoro no rythme kamwe navuga ko ntacyo ni match imwe dukinye gusa ariko hari izindi twari turangije gukina nka nuza super cup tuturangije gukina ariko icyangombwa nuko tubona umwanya wo gutegura hari ekipe nationale ni prioritaire cyane yari turagomba gutegura na confederation cup tugomba kubona n'uwo mwanya ariko ikipe y'igihugu buriya kuri gihe ni priorité na ama club azanyuma y'intuza priorité za club zizanyuma ikipe nationale tugomba kushaka uburyo twitegura cyane cyane nensitsa kuri cya kibazo cya Ligan yavuze ba basore kugerageza ngo turebe uburyo twabantegramo dans les matchs za miko tuzagenda dukina ni ibintu bizwi ntago ni ibintu bizwi ko dushaka uburyo twaba perform muri championnat rero ni ubona investissement ikipe ikora biguha igisubizo directeur ntacyo rugiye kuvuga urakoze buriya mvuze kuri qualité za Kalisa ni afite qualité ziri nziza ni umutekinisiye ushobora gukina role zitandukanye ufite mu gifaransa bavuga ni umurelayeur c'est à dire umuntu ushobora gukina les deux roles akina asatira ashobora gukina adefanda nk'uno munsi namukinishije nko muri récupérateur kandi yari amaze n'iminsi myinshi atabikina ariko urabona ukuntu yabikize neza nibaza ko au fur et à mesure tugenda dukina
aza nibaza ko azongera akazamu no rwego rwe ariko muri ishwa za za equipe nationale za entraîneur ntago nazivugaho cyane buriya mutoza wese agira no uzashwaze bigendanye na principe cyangwa style de jeu icyo gihe rero style imwobulije gushaka abakinnyi runaka rero yewe nibaza ko tugomba gutegereza tukareba niba babandi yashatse gukinisha par rapport ya ntuza par rapport ya style biza matching cyangwa bizaba cordon ikindi gikurikiraho nibaza ko azicyakora kuko ndebye match yakinye ya ntuza ya Senegal ariyo match yakinye muri Mozambique resultats ze ziragaragaza ko ari umutoza mwiza reka rero tureke gufata gufata juste une partie cyangwa tufate tumujije kandi ntacyo aratugaragariza par rapport ibyo yakoze ama selection yakoze nina kazi kagoye attention mwagiye mubireba mukabona ko byoroheje nina kazi kagoye we biranamugora bizamugora cyane kubera ko afite ama selection presque menshi afite moins de 23 afite moins de 20 agomba ku superviser nibwo peut-être ishobora gukoreshwa ku mutoza wungirije afite senior afite competition ya cyane afite CAN afite eliminatoire za Coupe du Monde nibaza ko mumuhe umwanya kugira ngo nawe abone uburyo yakora neza.